bivuze ko abantu bemera kugura cyangwa kugurisha payi ku giciro kiri hasi kuko kubera impamvu zikurikira batabasha kugera kuri ekosisiteme ya payi mu buryo bwuzuye. Kuvuga ngo iyaba byari bishobotse ko bakoresha kiriya giciro kiri muri ekosisiteme ya payi netiwaka nicyo bakagombye gukoresha ariko ntibabishoboye, niyo mpamvu bemera bakagurisha payi zabo ku giciro cyo hasi. Mu buzima bwa buri munsi ese nta gihombo kirimo? Yego kirimo. Iyo umupayiniya agurisha payi ku giciro gito cyane, example ni kuri uru rugero rwa amadolari 0.75 kandi ayamaranye igihe kirekire acukura, ashobora kwishyura amafaranga ku kiguzi gito cyane. Ashobora kwicuza nyuma igihe payi yaba ifite agaciro kanini mu gihe kiri imbere. Umutahira TV, inshuti bakunze Umutahira TV, reka nongere mbaramutse kandi mbifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose ku isi, mbabwire nti ibyiza bikomeze kuganza ibibi. Kuri uyu munota rero ndagira ngo twongere tuganire kuri payi netiwaka, aho tugenda turebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye byo muri payi netiwaka, aho twibanda ku makuru y'ingenzi ashobora kugirira umumaro umupayiniya wese aho aherereye wumva ururimi tuvuga rw'ikinyarwanda. Hanyuma rero kuri uyu munota turagira ngo turebe, tumenye, tusesengure cyangwa se tuganire ni open network yabaye ku itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri 2025. Tuyiganireho turebe ngo ese iriya open minute yabaye ni bande yagiriye umumaro, ni bande yari ifitiye agaciro, ni bande bari bayikeneye, ese twebwe twari dukeneye ko iriya open network iba cyangwa se ntabwo twari tuyikeneye, ni bande bari bayikeneye. Muri make ushobora kwibaza ibibazo bigiye bitandukanye, ariko kwitangirira ukibaza uti open network ya payi network yabaye nziza cyane kuri bande? Ahangaha ugenda wumva ibisobanuro bigiye bitandukanye, aho tukubwira uburyo byagiye bigenda kuri bamwe, abandi bikaba sawa, abandi bikaba nabi, ariko ibyo byose tukagenda tumenya uko byagiye bigenda. Open network ya payi network yabaye nziza cyane ku bantu batandukanye, cyane cyane ku buryo bukurikira. Abatangiye kare, ni ukuvuga abantu batangiye gucukura payi mining kuva mu ntangiriro bafite payi nyinshi. Iyo open network ibaye cyangwa se ifunguwe, bashobora kuyikoresha cyangwa kugurisha payi coin zabo ku giciro kiri hejuru, bikabazanira inyungu. Icya kabiri ni uko abacuruzi n'abatanga serivisi, abantu cyangwa ibigo byemera kwakira payi nk'uburyo bwo kwishyura, bashobora kubona abakiriya bashya baturutse mu muryango mugari wa payi. Icya gatatu ni uko abakoresha payi marketplace cyangwa payi apps, abo bashobora kugura cyangwa kugurisha ibintu banyuze mu mbuga zemewe za payi, bagakoresha payi nk'amafaranga. Icya kane ni uko abahanga mu ikoranabuhanga bafite amahirwe yo gukora porogaramu apps cyangwa imbuga zishingiye kuri payi netiwaka, bagakururira abantu banyuranye, bakabikuramo inyungu. Hanyuma icya gatanu ni uko ibihugu bifite ikibazo cy'ifaranga muri ibyo bihugu, payi ishobora gufasha abaturage kubona uburyo bworoshye bwo kubitsa, kohererezanya cyangwa kugumana amafaranga batarinze gukoresha banki zabo. Hanyuma muri payi netiwaka ushobora kwibaza ibibazo bigiye bitandukanye. Ushobora kwibaza uti none se igihe open network iba mu by'ukuri ari abapayiniya cyangwa exchange, ni bande babigizemo inyungu cyane? Hanyuma icya mbere bakubwira ngo pioneers bungukira cyane muri open network igihe bari bafite payi nyinshi bakuye mu kuyicukura mining,
hanyuma icyo gihe bakaba bayigurisha bakaba babona fiyati bitewe n'uko payi zabo zanganaga bari bafite kuri available balance. Hanyuma ikindi ni uko bashobora kuzuza KYC kare bityo bakemererwa gukoresha payi zabo. Hanyuma ikindi nacyo ni uko bashoboye kugumana payi zabo igihe kinini, none ubu zifite agaciro ku isoko nubwo kataramenyekana ku mugaragaro neza. Bamenye ahantu ho kuyigurisha cyangwa kuyikoresha nko ku masoko yemewe cyangwa ku bucuruzi bemeje kwakira payi. Hanyuma ikindi wamenya ni uko aho bungukira mu buryo bwo kuyigurisha cyangwa kuyihinduranya na serivisi, gukoresha payi mu bucuruzi bakagura ibintu cyangwa serivisi, kuba ba investors mu mishinga itangirira kuri Pi network. Hanyuma rero ikindi kigendanye n'ama exchange cyangwa se amasoko y'ivunjisha bungukira cyane igihe ubwo twari tuvuye ku ba pioneers aho bagiye bungukira cyangwa se ku batari babishatse bakabyihorera, ariko tugaragaje uburyo aba pioneers bo bagendaga bunguka cyangwa se inyungu bagize kuri open network. Aha rero tukaba tugeze kuri exchange cyangwa se amasoko y'ivunjisha aho bungukira cyane ni igihe payi yemerwa ku mugaragaro ku masoko ya crypto nka Binance, Obi n'ayandi. Hari abantu benshi bashaka kugura no kugurisha payi bikazanira ibikorwa by'ubucuruzi kuri exchange inyungu. Hanyuma ibindi ni uko bashyiramo commission ari wo musoro w'ubucuruzi ku bantu bakora trading ya payi, kuvuga ni za zindi bagenda babakata. Hanyuma ahandi rero bashobora kungukira mu buryo bwo kwishyuza amafaranga kuri buri gura cyangwa se kuri buri gurisha, kwiyongera kw'abakiriya bashaka gukora trading ya payi, kugira volume nini ibinjiriza amafaranga menshi. Hanyuma rero icyo wamenya ni uko aba pioneer babigizemo inyungu nyinshi niba barabashije kubona payi nyinshi zo kuzuza KYC kare. Hanyuma ikindi ni uko kuri exchange zabo bazunguka cyane mu gihe payi imaze gushyirwa ku isoko ku mugaragaro listing, ariko ntibiraba ku rwego rwa buri exchange kugeza payi yemewe n'ifite agaciro kabarwa n'isoko. Hanyuma ushobora kwibaza uyu munsi niba hari abantu bagurisha payi zabo mu gihe kuri exchange ziri kuri 0 n'ibice bikeya bitageze ku $1, ugasanga aho ari ikibazo. Ushobora kwibaza uti uyu munsi abantu bagurisha payi imwe mu gihe ihwanye na 0 n'ibice 75060 by'idolari, umupioneer uyifite kuzigurisha kuri iki giciro kandi muri ecosystem ya Pi network handitswemo igiciro cy'amadolari 314,159, mu by'ukuri nta gihombo kirimo. Ahangaha ushobora kwibaza gutyo kandi ukabona n'igisubizo. Bakakubwira ko payi imwe mu gihe ihwanye na biriya bice bigeze kuri 0 n'ibice 7 birengaho ibindi ku isoko ry'imbere peer to peer, iyi ni market driver price, bivuze ko abantu bemera kugura cyangwa kugurisha payi ku giciro kiri hasi, kuko kubera impamvu zikurikira batabasha kugera kuri ecosystem ya payi mu buryo bwuzuye. Kuvuga ngo iyaba byari bishobotse ko bakoresha kiriya giciro kiri muri ecosystem ya Pi network nicyo bakagombye gukoresha, ariko ntibabishoboye, niyo mpamvu bemera bakagurisha payi zabo ku giciro cyo hasi. Ikindi ni uko bafite payi nshya zitarava muri mainnet lockup cyangwa bafite ubwoba ko zishobora kubura agaciro. Ikindi ni uko abantu bamwe bashaka amafaranga vuba bityo bagemura payi zabo ku giciro cyo hasi. Hari
ikindi ni uko hari kudahuza mu kumva agaciro ka payi kubera ko itaratangira gucuruzwa ku masoko ya kiripto ku mugaragaro. Hanyuma ikindi ni uko muri ekosisiteme igaragaza payi imwe nk'amadolari 314,159. Iki ngiki ni ikintu bita theoretical value cyangwa utility value, bashaka kuvuga ko payi ifite agaciro gakomeye cyane igihe ikoreshwa mu bucuruzi, nk'ikoreshwa riri mu buryo bwagutse nk'ugura imodoka, inzu, serivisi n'ibindi. Bashaka gukangurira abantu kudasuzugura payi no gukomeza kuyizigama cyangwa kuyikoresha mu buryo bwubaka, aho kuyigurisha ku giciro cyo hasi. Ariko iki giciro si cyo amasoko y'ivunjisha ya kiripto yemeje, ni nk'icyerekezo viziyo cy'ukuntu payi yagira agaciro gakomeye mu gihe izaba ikoreshwa mu buzima bwa buri munsi. Ese nta gihombo kirimo? Yego kirimo. Iyo umupayiniya agurisha payi ku giciro gito cyane, example ni kuri uru rugero rwa amadolari 0.75, kandi ayamaranye igihe kirekire acukura, ashobora kwishyura amafaranga ku kiguzi gito cyane. Ashobora kwicuza nyuma igihe payi yaba ifite agaciro kanini mu gihe kiri imbere. Ahangaha ukabaza niba ntacyo umupaniya azaba atakaje. Barakubwira ngo oya, nta kintu umupaniya aba atakaje niba afite izindi payi nyinshi zasigaye, akeneye amafaranga ako kanya mu buryo bwihuta, akayigura nk'uko n'undi yagurisha ikintu cy'agaciro igihe akeneye amafaranga vuba vuba, asobanukiwe ko ari risike ari gufata, ariko yizeye ko ari igikwiye muri icyo gihe. Uvuga ngo kuba wagurisha payi zawe ariko ukaba ubizi ko uri mu gihombo, ukaba umunsi uzabona zazamutse utazarogereta, nabyo ntacyo bitwaye. Niba ushoboye ntugurishe payi yawe ku giciro cyo hasi cyane, gushaka kuyibyaza umusaruro mu buryo bwo kuyikoresha aho kuyigurisha, example kugura ibintu, gukoresha n'abandi, gucuruza ukoresheje payi bishobora kukuzanira inyungu kurusha kuyigurisha. Komeza kuyizigama niba wumva udashaka amafaranga mu buryo bwihuse, cyangwa se udafite ingorane zatuma ushaka amafaranga. Igihe izaba iri ku masoko ya crypto listing, gishobora kuzana agaciro nyakuri k'isoko. Aha rero muri Pi Network hagiye harimo utubazo tugiye dutandukanye, aho wakwibaza ibihugu bigiye bitandukanye bikoreramo iyi Pi Network mu buryo bugiye butandukanye. Ariko wenda reka ibingibi tube tubiretse ko tujya twumva mu bihugu bigiye bitandukanye bakoresha Pi Network banyuze muri ecosystem ya Pi Network, aho bagenda bagurisha ibintu bigiye bitandukanye nko mu Bushinwa ndetse no mu bindi bihugu nko muri Korea ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Batubwira yuko muri Aziya ndetse no mu Burayi hari aho bakoresha payi, mu Buhinde, muri Philippines, Vietnam, Indonesia ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. No muri Afurika y'Epfo hari aho bakoresha payi muri ecosystem ya Pi Network batanyuze kuri exchange. Rero urumva yuko payi ifite agaciro gakomeye cyane, nubwo abantu benshi batarabyumva cyangwa se ngo babisobanukirwe, ariko payi ifite agaciro. Aha rero hakugaragariza agaciro ka payi coin ufite muri konti yawe ya Pi Network. Niba uzifite kuri available balance, ukwiye kuzikomeraho ukazihagararaho, ariko kandi niba ufite duke ushobora kujya kuri exchange ukazigura, cyangwa se umuntu uzabura ubwenge akaba ashaka kuzigurisha uzazigure. Ariko si no kubura ubwenge, hari ushobora kuzigurisha abizi neza ko ari muri riske. Tumaze kumva neza yuko uzaba azigurisha azabe abizi neza ko ari muri riske yo kuzarogereta. Icyo gihe ntibizatume arogereta nyuma yuko open mainnet izaba ibaye
hakagaragazwa igiciro cya nyacyo kiri stable kitamanuka ngo kijye hasi kandi igiciro kiri hejuru muri Pi network. Icyo gihe uwo muntu ntagomba kuzabagereta ngo yicuze ko yagurishije Pi ze 1000 akazigurisha kamiliyoni kamwe cyangwa se Pi ze 100 akazigurisha 100,000. Bityo rero nta muntu ukwiriye kuyoberwa uko yamenya uko yatwara Pi network cyangwa se Pi coin yibitseho. Gendere Leonari ni Mutahira TV, utarakora subscribe kuri iyi channel yacu Mutahira TV, reka ngusaba ukore subscribe kuri channel yacu Mutahira TV, aho tubabwira amakuru ya Pi network, cryptocurrency, ifaranga ry'ikoranabuhanga muri rusange, kugira ngo dukomeze dutere imbere mu bukungu ndetse itere imbere mu mafaranga y'ikoranabuhanga. Reka mbashimire kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Bye bye.